Umpigiye kuko ndahari na mwene wanyu arahari. Ikibazo ufite ni ikihe ko niteguye n'ubundi kubikora? Ariko Rugema, ubundi igihe utegereje ni ikingana gite? Ni igihe kiki? Amasezerano twagiranye icyo yasobanuraga nuko wagombaga kubona gatanya na mama Kanyana, ugahita usezerana n'umuvandimwe wanjye mama Isimbi. Si uko twari twabivuganye? None se niba se narayibonye nyine divorce na mama Kanyana, urumva ntari mu nzira yo kugira ngo mbashe gusohoza ibyo twasezeranye? None ko wayibonye utegereje ni iki? Ibyo ngira ngo mpigiye kugira ngo mbashe kureba uburyo nabitegura neza. Ariko se ko igihe wabonye gihagije, ikindi ushaka ni iki? Cyangwa waragiye uhita nyine wabonye birangiye uterera agati mu ryinyo urarekera. Ubwo si ibyo bintu urabona nabyemera? Reka kose nge Mukandori, si ibyo nabyemera njyewe. Uziko wanyibeshyeho ku muvandimwe wanjye sinshobora. Turayasesa amasezerano. Koko kwihangana narihanganye, nongera ndihangana sinshobora. Ubu noneho bigeze. Ariko ubundi icyo ushaka ni iki? Icyo gitegerejwe ni divorce, warayibonye. None utegerejwe umuvandimwe wanjye azasaza akabaruka ukuri, noneho nibwo uzasezerana nawe? Sinzi icyo utegereje njyewe, sinzi n'icyo utekereza. Ariko uko abantu bahinduka koko ntabwo mbyumva neza. Nyine ndakubwira ko nzabikora, sibyo? Kubikora nzabikora, nta kibazo kiremereye kibirimo, sibyo? Nza niko wari umbwira buri gihe. Uzagume ku ibanga ryanjye nawe, urumva ibintu bimarire. Kandi rwose uramenye utazivamo ikibanga igihe kirekire. Ese kubera icyo wumva ko njyewe ndi bukomeze nkabika ibanga, nawe utarimo kubahiriza amasezerano twagiranye? Kubera icyo wumva ngira ukomeze nkihangana? Ntusuragira ngo bigende biti. Harabura iki se nyine? Urabura iki? Urabura iki? Ariko uzwi isezerano, kujya mu mategeko ukajya gusezerana ibintu umuntu ahita harugumbya no guhumbura. Ariko uribuka neza ko ibyo twakoze aribyo byari bikomeye kurusha kujyana umugore mu murenge mukagera mugasezerana. Hakutegereje ko umuvandimwe wanjye akomeza kubabara. Uziko namwitangiye buriya nkigora kugira ngo umuvandimwe wanjye yishime, yumve ariho neza nawe. Numvaga ari ikintu gikomeye ngomba gukorera umuvandimwe wanjye. None rwose ndimo ndakibura pe, ndimo ndakikubura. Icyizere nari ngufitiye ndimo ndagenda nkibura, kiyoyoka. Uzukuri igisobanuro cy'umuntu. Numvaga bavuga ngo umuntu ni mugari, ngo barimo byinshi. Sha ndabibonye pe Rugema. Wowe nubwo urimo kuvuga ibyo ngibyo, urabona ko kuramutse uvuze ngo ugiye kumena ibanga ukajya kubwira mukuru wawe ibyo mwene wanyu ibyo twasezeranye n'uburyo twagiranye ibanga. Reba igihe gishize utarabivuze, urumva azagufata gute? Wajya ushyiramo n'ubwenge, urumva azagufata gute? Nta cyiza arashobora kukugirira. Njyewe ndabyemera ibyo ariya masezerano kuko yari aremereye, ariko nagombaga kukuramo nanjye ikintu kiremereye. Nanjye nashaka gukuramo ikintu kiremereye. Urumva none ko ntarimo kukibona icyo nashakaga. Bakunzi b'inzira y'umusaraba ndabashuje murereye hose, majije kunakanga ibintu bikomeje kuba byagurana cyangwa majije kuna ko nyirantambara yarazinditse, nyirantambara akomeje gufata imyanzuro mibi cyane. Ese noneho bigiye kuba byagenda bite? Ni benshi mufite amatsiko, ni benshi muri kwaza ibibazo byinshi, gusa nanjye ndajanga ngo tubanze tuganirize turebera hamwe ukuntu ibintu byose bigiye kuba byagenda. Kuri ufite amatsiko ndetse nawe utegereje kureba agace karaza gukurikira ka episode ya 20, ndakugira ngo ubwire ko hangangiye kubona kumara amatsiko, kandi tugiye kuba twarebera hamwe ndetse maje no kuba naguha video igiye kuba yakurikiraho ku munsi w'ejo. Niba ufite amatsiko ukaba ugeze aha ngaha bwa mbere, icyo ukora urakize nukana kuri subscribe ubundi ukatwiyungaho kugira ngo ujye ubona buri kiganiro cyose cyangwa ujye ubona buri video yose dushyize kuri ino channel, kugira ngo ujye usobanukirwa byinshi byerekeranye n'ino filime Inzira y'umusaraba. Ku bantu mubimenyere murabizi yuko aha ngaha ariho ngenda mbagezaho utuntu twiza cyane, kandi ariho ngenda mbagezaho ibintu bigiye bitandukanye kuri ino filime Inzira y'umusaraba. Mbabwira yuko aha ngaha mugiye kubona ko ibintu bigiye kuba byaba uburyohe gusa ndetse benshi mugiye gutangira kubona ko ibintu bigiye kuba byagira biryoshye cyane, ndetse mugiye kubona ko ibyo mumaze igihe kirekire mushaka kugira mubone mugiye kuba mwatangira kwibona. Mugiye kubana kuri mikoro ushatse wanyita Tiki Blaze ngo hayi ikaze nige ryajwe manini kakajwi. Tugiye kuba twareberamo ibigiye kuba byakurikiraho byose. Mbere na mbere mwamajije kuna kwangaha uwo bita Rugiye mwakomeje kumubwira ati ibyo nashakaga ntabwo wigeze ubimpa, ariko ubu ngubu ndabishaka cyangwa nkukorera agashya. Se noneho biraza kugenda bite ko mumajije kubona ko no mugore akomeje kuzonga Rugemwa? N'iki yaba ari gusaba Rugemwa? Nta matsiko menshi ndetse n'abasigaye bavuga ati se n'iki yaba ari gusaba Rugemwa? Akomeje kubwira Rugemwa ati kubera icyo utegusezerana na Nyirantambara. Ajya akomeje kubona ko yagendaga abwira Rugemwa ati kubera icyo udasezerana na Nyirantambara, ko mama Kanyana mwamaje gukora divorce, kubera iki mutari gusezerana. byagorana. Ubona yuko ahangaha nyine uno mugore ari gukanga Rugemwa cyane, kandi Rugemwa nawe akagira ubwoba. Kubona mu iminsi mwibaza muvuga ati se mama Kanyana katagaragara byagenze gute? Aragira nkubwire yuko hari amakuru mutigeze mumenya ko mama Kanyana yari yibarutse umwana mwiza cyane, yari yibarutse nk'uko mwari muzi ko yagize yibarutse na mama Kanyana nawe yamajije kwibaruka umwana mwiza cyane. Rero ku bantu mwibazaga ati se byagenze gute katakigaragara muri ino filime, benshi munamukumbuye cyane, ariko ndakeka usobanukiwe impamvu atakiri kugaragara. Gusa mu minsi mike mugiye kongera kumubonamo. Ese none biragenda gute aho twamajije kubona kwanga Isimbi nawe akomeje gushaka umwana? Gusa navuga ko Nyirantambara ashobora kuba yakora ikintu, navuga ko Nyirantambara ashobora kuba yakora amabara akica umwuzukuru we, cyane yuko uno mwana batwaye bazi yuko ari uwa Isimbi, bazi ko ari uwa Iribagiza, kandi uriya mwana ni uwa Isimbi. Ese noneho biragenda gute Isimbi baramutse bishe umwana we? Byagenda gute ko na Isimbi nawe yahita yiyahura, ko Isimbi nawe byaba birangiye kumwita mubona ko Isimbi nawe yahita akora ishyano? Ese noneho biraza kugenda gute? N'amatsiko ni menshi, gusa nyabwire ko ahangaha mugiye kubona ko ibintu bigiye kuba byaba uburyohe gusa, kandi mugiye kubona ko Isimbi agiye kuba yabona umwana we. Se noneho biragenda gute kanga mu majene kubona ko Sylvia yabwiye Cyusa ati nindamuka amenye yuko umwana wanjye kuba yabuze, uriya mwana kuba yabuze uriya ufitemo uruhare, sinzigera na rimwe nongera kugira ikintu mvugana nawe. Se noneho biragenda gute ko na Cyusa nawe atazi yuko nta kintu na kimwe azi ku ibura ry'umwana, nta kintu Cyusa na kimwe, nta kintu Cyusa na bimwe abiziho? Biraza kugenda gute ko nawe amatsiko ari menshi, ndetse no ukomeje kubaza uvuga ati se noneho Cyusa we biraza kugenda gute, ko Cyusa niyo dukomeje kubona ko ahangaha Sylvia yamutakarije icyizere, ndetse Sylvia yatangiye kubona ko Cyusa ari umugome, ku buryo Sylvia asigaye abura umwana akavuga ati ni Cyusa wamutwaye, nta wundi muntu waba wamujyanye. Se biraza kugenda gute nawe ko amatsiko ari menshi, ndetse nawe ukaba uri kubaza ukuntu bigiye kuba byagenda? Gusa nanjye ndahangaha ko ubwe, ndetse ndahangaha kugira ngo tubashe kuba twaganira, ndetse ndahangaha kugira ngo tubashe kuba twareberamo ukuntu ibintu byose biraza kuba byagenda muri episode iraza kuba yakurikiraho, dore ko episode iraza kuba yakurikiraho iraza kuba ari uburyo, ndetse iraza kuba ishimisha benshi, ndetse benshi muri bwaze kuba mwakwishimira ibintu mugiye kuba mwatangira kuba mwabonamo. Nyabuneka rero ugeze ahangaha bwa mbere, nawe gerageza ukande kuri subscribe kugira ngo tujye dukomeza kugenda tubana, kandi ujye no muri comment ubundi utangemo igitekerezo cyawe, kugira ngo ibitekerezo byanyu bikomeze kugenda byiyongera, ubundi dukomeze kugenda tubaha ino filime imeze neza cyane, ndetse tuzi ibyo mwifuza, dore ko abenshi muba mwifuza kubona Rugemwa ajyanwa mugize, ndetse benshi muba mwifuza kubona Rugemwa ibyo birangira. Gusa mugiye kubona ko na Rurangirwa nawe agiye kuba yakora gake, kandi ndabizi ko benshi muri bwaze kuba mwashimishwa n'ibintu Rurangirwa agiye kuba yakora, dore ko abenshi mukomeje kuvuga ati Rurangirwa turashaka kubona akora gake, turashaka kugira ngo tubone Rurangirwa aha Rugemwa isomo rikomeye cyane, cyane yuko Rugemwa ashaka kuba yagira gutyo ubundi agasezerana na mama Iribagiza. Gusa twabonye ko ahangaha Rurangirwa yavuze ati ntibishobora kuba byabaho kereka mbaye narapfuye. Ese noneho biragenda gute? Rurangirwa n'icyo agiye kuba yakora, ko Rurangirwa yavuze ati ngiye kwaka konje ubundi nze mpangane na Rugemwa, niki kigiye kuba cyaba? Ese Rurangirwa yagiye gukora ishyano? Abenshi biraza kuba byabatungura cyane ibintu Rurangirwa agiye kuba yakorera Rugemwa, dore ko Rugemwa ikintu agamije ari kugira ngo asezerane na mama Iribagiza ivangamutungo, ubundi narangiza azamwica imitungo ye yose ayisigare. Kandi twamaze no kubona ko Cyusa nawe yamaze kuvumbura imipango ya Rugemwa yose, yamaze kuvuga ati Rugemwa ikintu ashaka no kugira ngo abone iriya mitungo yose, narangiza yice mama we. Rero Rugemwa tugomba kuba twagira uko dukora ubundi tukamugwanya ntazasezerane mama wawe. Ese noneho biragenda gute ko twamaze kubona ko mama Iribagiza nawe yarotswe, ku buryo mama Iribagiza asigaye akunda Rugemwa ku rwego rudasanzwe? Biraza kuba byagenda bite noneho kangaha ari ibintu bigiye kuba byabera uburyohe gusa kariho mugiye kuba mwatangira kubona ko ino filime yacu igiye kuba yagira yoshye cyane cyane, yuko nababwiye ko season 5 yo ari uburyo, ndetse season 5 izasigara benshi mu mutwe, ndetse izaguma kuryohera benshi, ndetse benshi muzagomeza kugenda muyirahira kubera uburyo iryoshye, kandi mugenda mubibona yuko ahangaha hagiye habamo udushya twishinga wowe. Nyirantambara baramutwitse isura bayigize nk'iya shitani, nk'uko koko benshi mugenda muvuga ati Nyirantambara dayimoni angira. Mubonye ko noneho Nyirantambara bamuhaye isomo rikomeye cyane, kandi ndabizi ko ari benshi mwabyishimiye kubona Nyirantambara bamutwitse, benshi byabashimishije cyane kubona Nyirantambara bamutwitse. Gusa benshi mwarantengushye cyane, muranansetsa cyane, kubera uburyo nta n'umwe wigeze ubwira Nyirantambara ati Paul Nyirantambara, ihangane Nyirantambara. Nyamara ubwo batwikaga mama Iribagiza benshi mwarababaye, benshi mukajya murijya muri comment mugashyiramo ama emoji ari kurira, ariko ubwo batwikaga Nyirantambara naratunguye cyane kubona ukuntu mwanga Nyirantambara. Byarantunguye cyane, ndetse biranandenga kuvuga kubona ukuntu benshi mwagiye mujya muri comment muvuga ati Nyirantambara byari bigukwiye, ndetse benshi ntimutinye no gushyiramo ama emoji ari guseka muvuga ati mbega ibintu byiza kuba Nyirantambara bamutwitse. Rero umwana ntangaje cyane, nise mbona yuko koko Nyirantambara mu mwanga kuko biba ari ku mutima, mu mwanga byadaje. Se noneho biragenda gute? Nushobora kujya muri comment ubundi ugatangamo igitekerezo cyawe kugira ngo dukomeze kugenda tugana. Ndabizi yuko ari benshi mwe mwambajije ibibazo byinshi, ndetse benshi ndakeka benshi byaragiye bisubizwa ku bibazo mwabajije kuri Fabiola. Mwibaza ibibazo byinshi kuri Fabiola, mubaza ati Fabiola ujya uvuga, ngira ngo ejo bundi mwabonye ko namubazaniye ubundi akabaganiza, ndetse akagenda asoma comment zanyu. Ku bantu mutabonye iyo iriya video yo nabahaye ya Fabiola ari kugenda asoma comment zanyu, mwumva ko mwacitswe ibintu byinshi. Byinshi cyane mwarahombye cyane, mwahombye ikintu gikomeye cyane. Nyaboneka nimba atari wayibona iyo video, ndagira ngo unyarukire muri description, iyo video nashyizemo link yayo, ubashe kuba wayikanda, ubundi nawe ubashe kuba wakumva nimba ikintu wabajije Fabiola nimba niyo yabashije kugusubiza, kuko nagiye nkusanya comment mwagiye mubaza ku bintu bijyanye na Fabiola, mubaza ibintu byinshi, ngenda nzikusanya, ubundi negera Fabiola nababwira ati abafana be bambajije ibibazo, nagira ngo ubashe kuba wabibasubiza. Ni benshi, ndabizi ko mwarabyishimiye, benshi mutera comment muvuga ati Fabiola turagukunda cyane, gusa ukina neza, ndetse n'ibintu byinshi mwagiye mumusaba, ndetse babwira ko agiye kuba yakora cyane, ko yabwiye ko yafunguye channel bita Fabiola 150 Fabiola Official, ababwira yuko mugomba kugenda mugakana subscribe, ndetse benshi mwarabimweretse muragenda murayikana, ndetse benshi biranamushimisha cyane kuba mwaragezeho mugakana kuri subscribe, ndetse n'ibintu by'agaciro byamushimishije ku rwego rukomeye cyane, ndetse ndabizi ko ari na benshi mumukunda cyane kuko bibari ku mutima, kubera ko mwagiye mubona muri filime zigiye zitandukanye, benshi muramwishimira, ndetse benshi mugenda mwereka urukundo rwanyu. Niyo mpamvu rero nanjye navuze ati kubera ukuntu mukunda ino filime, kubera ukuntu muhora muvuga yuko muyikunda cyane, ndetse benshi irangira muvuga ati mwaduha iminota mike byibuze muyongera mukayigira iminota myinshi. Nanjye navuze ati rero kubera ukuntu mukunda ino filime kanjye nzangaha ubundi tugane, ndetse mukomeza no kugenda munyereka urukundo rwanyu. Abantu 28,000 ntago ari abantu bakeya cyane, n'abantu benshi cyane, ni ibintu by'agaciro gakomeye cyane, ndetse nifuze ko twakomeza mpaka tugeze ku 100,000 kugira ngo tuzabashe kuba successful tubona n'igikombe cya YouTube, ibintu ari neza cyane. Nyabuneka ndagira ngo nkubwire ati nimba utari wakana subscribe ukaba ugeze aha ngaha, ukaba ukiri kubona iryo jambo ryanditseho subscribe, ujye ugerageza urikandeho kugira ngo ibintu bikomeze kugenda neza, kandi ukomeze kugenda ukanda kuri like kugira ngo utwereke ko nawe wabikunze, kandi wifuze ko episode yagira ku musozo, ndetse benshi mufite amatsiko agenda ashira, ndetse benshi mugenda musobanukirwa ibibazo byinshi. Ese none biraza kugenda gute kanga mukomeje kubona ko murokomeje ko mukomeje kubona ko anga Rugemwa ndetse na Fabiola bakomeje kugenda basurana? Ese Fabiola yaba agiye guhinduka? Ese mwebwe mubona Fabiola yahinduka? Dore ko mwamajije kubona ko Fabiola kumva yuko bagiye kwica umwana wa Iribagiza bitigeze binamushimisha, ndetse yavuze ati ibintu ntago bishoboka yuko mwakwica umwana wa Iribagiza, ntago byakunda. Ese Fabiola yaba agiye guhinduka ubundi akazatabara umwana wa Iribagiza, akazaba azatabara cyane yuko impamvu uri kuvuga ati ni umwana wa Fabiola, ni umwana wa Iribagiza, ndabizi yuko mwamajije, sorry, murabizi yuko mwamajije kubona yuko ahangaha aho bita nyina ntambara yavuze ati ni umwana wa Fabiola, ndetse n'ababizi yuko ari umwana wa Fabiola. Ariko ari nashonje kabisa, murumva ko ndi kuvangavanga ibintu kabisa, menya nashonje kuko iyi video nyikoze bwije, urumva rero nshobora kuba nashonje kabisa, kuko urumva ibintu uri kuvuga ari igihe bitari guhura, ariko mumbabarire kweri nashonje. Gusa mwamajije ko neko ahangaha bari kuvuga ati umwana twatwaye n'uwa Iribagiza, gusa ntago twebwe turabizi neza ku bwacu ko yuko umwana watwaye ari uwa Isimbi cyane, ko twamajije kubona ko ahangaha ubita Sylvia amajije kuvuga ati umwana wanjye ari hehe, yamajije no kuvuga ati ni cyose mutwe, gusa turabizi neza abantu batwaye umwana wa Isimbi. Ese biragenda gute Isimbi ko twamajije kubona ko kumva yuko umwana wari kumubura, ndetse byakomeje kugenda bimurenga ku buryo yageze akanaga igihumura akikubita hasi, ndetse benshi byabatunguye cyane kubona uburyo Isimbi byamurenze ku buryo Isimbi yavuze ati ibintu ndi kubona koko ntibibaho, bikarangira aguye igihumura akikubita hasi. Ese none biragenda gute mu gace karaza kuba kakurikiraho? Akari benshi mufite amatsiko, ndetse kari benshi muri kose biraza kuba byagenda, gusa muraza kubona ko ibintu biraza kuba ari uburyo gusa, kandi muraza kubona ko ibyo benshi maze igihe kirekire bibaza muvuga ati tuzabibona gute, ese bizaragenda gute? Mugiye kubona ko Rurangirwa nkuko nakomeje kugenda mbabwira ati Rurangirwa agiye kuba yakora agashya, koko Rurangirwa agiye kuba yakora agashya cyane, ko mugiye kubona ko Kamarade na Emile nabo bagiye kongera kwivanga muri iki kibazo cya Rugemwa, ndetse bagiye kuba baha isomo rikomeye cyane Rugemwa. Ese none Rugemwa we ibyo biraza kugenda gute, biraza kurangira gute ko Rurangirwa nawe nta mikino, ndetse Rurangirwa benshi mumuzi neza yuko agira umujinya ukomeye cyane, ndetse noneho kuri mama we ari bwaze kubaga nta kinya, kuko ibintu Rugemwa ari gukina nabyo ntago abizi, kuba Rugemwa ari gukinira kuri mama Iribagiza, kandi mubizi neza uburyo Rugemwa ari umugome, ndetse Rugemwa ari umuhemu, ndetse mubizi neza uburyo yageze guhemuka akica umugabo wa mama Iribagiza kubera ko yakundaga mama Iribagiza cyane. Gusa twamajije kubona ko ari uburyarya, ndetse Rugemwa ikintu yishakira ari imitungo, ndetse ari nayo yashyize imbere. Ese biraza kugenda gute? N'amatsiko ni menshi, gusa ugiye kubona ko ibintu bigiye kuba byaba uburyo gusa mugiye kuba mwatangira gusobanukirwa ibintu byinshi cyane. Mbere ko nsoza ndagira ngo manze gusaba akantu gatoya cyane, niba ukunda ino filime koko by'ukuri ukaba uyikunda bikuvuye ku mutima atari ibyo kubeshya cyangwa kuryarya, ndagira ngo nyaboneka ugende ukande subscribe kuri ino channel ya Fabiola 250 Official, ubundi dukomeze kugenda turyoherwa, ndetse dukomeze kugenda dusobanukirwa byinshi cyane, ko agiye kuba yaba filime nziza cyane, ndetse filime nshyashya, filime muzakunda muri benshi ndetse filime muzishimira cyane muri benshi. Nyamuneka rero mugerageze mumwereke urukundo rwanyu kugira ngo ibintu bikomeze kugenda bigenda neza ndetse ibintu bikomeze kugenda bijya mu buryo kandi benshi muri bwaze kuba mwakomeza kugenda mushyiraho itafari rikomeye cyane. Ese noneho biragenda gute? N'amatsiko ni menshi, gusa icyo nakubwira ni uko mba ntajanga nkubwire buri kimwe cyose ndetse mba njanga kugira ngo mbashe kuba nakubwira ukuntu ibintu biraza kuba byagenda mu gace karaza kuba kakwikiraho. Gusa simbaje kukubwira ati bigiye kugenda gutya, nkubwire buri kamwe kose, nkubwire buri gice cyose kiraza kugaragaramo, nkubwire ukuntu biragenda, kuko naba nkoze ikosa rikomeye cyane nakwisanga nanjye nirukanwe muri aka kazi kandi aka kazi nkora ko kujya gufata ino filime. Mbega ese bivuge mu buryo kweri, menya nashonje kuko uburyo bikunda nakubisobanura, menya ari ugusonza kabisa ewana, menya nashonje kabisa. Gusa nyine ngiye kuza kubaganiza biranshimisha cyane buriya iyo njanga tukaganira mukajya muri comment mukanyereka ko twari turi kumwe, ni ibintu binezeza cyane ku rwego rudasanzwe ku buryo mutanabyumva kweri. Iyo mbonye mwakanze kuri like, cyane cyane like ndetse na subscribe, ndetse wagira muri comment ewana, umunsi wanjye uba neza nkishima nkumva nabaha ibirenze. Niyo mpamvu nanjye yavuze ati ningeze 30,000 subscribe 30,000 nzabaha ibirenze kurusha ibyo mubona. Nyamuneka rero mugerageze mukande subscribe kugira ngo tukomeze kugenda dutera imbere ndetse tukomeze kugenda tugera kuri byinshi, ubundi nanjye nkomeze kugenda mbaha ibintu byiza cyane birenze uko mubitekereza. Ese noneho biragenda gute? N'amatsiko ni menshi amatsiko ni menshi, gusa muraza kubona ko ibintu biraza kuba ari uburyohe. Mbabwira yuko mbakunda cyane kuri wa nkurikiranye ndetse nawe wagejeje hagati video ntuyisoze, nkubwira ko ngukunda cyane nubwo wenda utashoje video cyangwa utakanze subscribe, gusa ndagukunda cyane mutari sinaza, ndetse ibi byose nkora mbikorera mwebwe. Mbabwira ko mbakunda cyane kandi mboza ku mutima, mwe mudahema kunkurikirana umunsi ku munsi. Ciao ciao.